Turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva. Nk'uko rero musanzwe mubimenyereye, abatarakora subscribe, nyabuna mukande aho hantu hari akazogera, mukandeho, mukande like, mukande share, kugira ngo ibiganiro bijye bibageraho bwa mbere mutagombye kwirirwa musearchinga. Hanyuma rero icyo ngira ngo tuganire muri aka kanya ni ubumuntu cyangwa se umutima wo kwicisha bugufi Rihanna yagaragaje, aho umugabo we ASAP Rocky, kubera ibyaha ashinjwa byo guhohotera no gukoresha intwaro, aho bavuga ko yashatse kwica umuntu ariko Imana igakinga akaboko. Hanyuma rero uwo byabayeho yamukurubanye mu nkiko, hashatswe ibimenyetso rero, abatangabuhamya, amashusho arafatwa, aregeranywa aho yari yarafatiwe nyine, bishaka gushinja neza neza ASAP Rocky ko yaba ariwe wakoze ayo mabara, ariko we akabihakana yivuye inyuma. Hari ibyo yemera yakoze, ariko ibyo bindi akabihakana yivuye inyuma. Rero Rihanna yafashe umwana wabo, aza guherekeza ASAP Rocky, bazana mu rukiko. Ni ikimenyetso rero cyerekana gushyira hamwe, ikimenyetso cyerekana gukorera hamwe, ikimenyetso cyerekana kwicisha bugufi k'umugore. Mu bijyanye n'ishoramari ry'amafaranga, Rihanna atambutse cyane kure rwose, kuko Rihanna yamaze kugera muri biliyoni. ASAP Rocky rero aracyarandagara undi iri aho, gusa si umuntu woroheje, nawe afite ibikorwa runaka akora, ariko ntabwo nyine yayingayinga ibya Rihanna. Rihanna rero, uyu muhanzikazi wakunzwe cyane, yakoze byinshi kandi akora neza. Muzi ko yigeze no gukundana ndetse anabana na Chris Brown mu nzu mu gihe runaka, ariko kubera gufuha n'urugomo rwa Chris Brown baje gutandukana. Nyuma rero yagiye agira abakunzi benshi cyane, haje kuzamo na Karim Benzema, umukinnyi wahoze akina ikipe ya Real Madrid, nawe bamarana igihe runaka, ariko biza kurangira yimariye muri ASAP Rocky. ASAP Rocky rero barabanye, bamaze no kubyarana rwose, barakundana, baragenderana ahantu hose baba bari, mbese ubona ko ibiba byose, nubwo uyu mugabo wa Rihanna yitwara busarigoma, ariko nyine ubona ko amushyigikira. Buriya rero Imana nibafasha bakabikivamo amahoro, ndakeka bizamuha isomo ryiza cyane. Iyo ubona umugore, abana baguherekeza mu bibazo nk'ibi ngibi wowe waciyemo, nawe ugira imbaraga kandi nawe ukagerageza kwitwararika kugira ngo ubutaha utazongera kugwa mu mutego nk'uyu nguyu. Ni bangahe mu Banyarwandakazi, mu Banyafurikakazi, nawe ni umwirabura kazi, bafata iyo initiative rwose bakavuga ati: "Mugabo wanjye, warakosheje, ariko singutererana, nzakuba hafi kugeza ibibazo waciyemo ubashije kubisohokamo amahoro." Reka nizere rero ko bahari ari benshi. Ndabakunda cyane rero, cawu cawu. Reka mbareke mukurikirane aka kavideo. Deo n'abatongeye kukabona n'abari bakabonye bihuta, mwongere mugasubiremo, murebe uyu mutima rwose ujya ukwiye kuba wakwiye kuranga igitsina gore cyangwa se n'abagabo, cyangwa ubumuntu nyine muri rusange, akaba aribwo buturanga aho duherereye hose. Ndabakunda cyane rero, cawu cawu.